ibihumbi 2020 cyangwa se nk'uko benshi babivuga 2020, umwaka wari utegerejwe n'abantu benshi bumvaga azaba ari umwaka w'igitangaza cyane cyane muri business n'amafaranga. Bari bawutegerezanyije amatsiko pe. Hari n'abatera brage bakavuga bati reka tureke kubivuga mu Kinyarwanda, bati ni 2020. Nk'indi yose isanzwe waratangiye, abantu bumva bafite amatsiko. Ariko nk'uko byibuka twagiye twumva ngo haje icyorezo cyitwa coronavirus, ngo itera indwara yitwa COVID-19. Niko gutegekwa kujya kwihisha mu nzu ngo kuko business za bamwe zatangiye gusa nizigana ahantu hatari heza, nakwita ahamanuka, aho kuzamuka nk'uko twese twabitekerezaga. Muri iyi video ndashaka ko tuganira ku kuntu ushobora gufata business muri iki gihe business zose zisa naho zirahamanuka, noneho ukayizamura, ugatangira kuyizamura nubwo bitaba biri ku muvuduko nk'uwo watekerezaga, nuko tukareba ko nyuma y'igihe runaka ibiri heza nk'uko wari warabitekereje, ntigana habi ku buryo imanuka ikamanuka ahantu ushobora kwita icyobo ikageraho ukinga imiryango. Ngicyo nshaka tuvugaho muri iyi video. Turaza kuganira ku bintu 7 ushobora gushyira mu bikorwa muri uyu mwaka ndetse n'ukurikira uwo nguwo yewe bigatuma business yawe ikomeza gukora mu gihe abantu benshi zigaragara ko zizafu. Ukurikira iyi video kuva itangiye kugera irangiye uraza kuza kubibona. Gusa mbere yuko twinjira muri iyi video nakwibutsa gukora subscribe niba ari ubwa mbere wagera hano, no kuza kwibuka gukanda like kugira ngo ino video igigera ku bantu benshi. Mbere yuko twinjira muri iyi video ushobora kuba uri kwibaza uti se wowe ushobora kumbwira ibintu nshobora gukora muri business yanjye urinde, ubwo bumenyi wabukuye hehe? Reka nkumara amatsiko. Nk'uko wabibonye nitwa Joie Didi. Mu myaka 5 ishize natangiye business ntangije amafaranga 0 mu gishoro, nta hantu na hamwe nshobora gutekereza ko ndi bukura amafaranga usibye ubumenyi nari mfite no kugenda nkagerageza gushaka abakiriya. Nyuma y'imyaka 3 iyo business yinjizaga muri miliyoni 40 z'amanyarwanda ku mwaka. Ntago rwari urugendo rworoshye kandi na n'ubu ngubu ntibyoroshye, kandi ntago byakomeje kugenda neza. Nyuma yaho naje guhura n'imimerere ituma ntangira no kurwana gusubiza business yanjye mu murongo mwiza. Ibyo ndibukubwire muri iyi video ni ibintu nakoze muri icyo gihe kigoye n'ubu ngubu nkigerageza gukora kugira ngo business yanjye izagaruke ari nziza kuruta uko yari imeze mbere. Urabyumva ko rero si ibi amafaranga yinjizaga yaragabanutse bikabije. Ushobora kuba uri kubona ko ibyo byatangiye kukubaho. Mu minsi mike ishize baravuze bati reka dufungure tuve muri guma mu rugo tugende dusubira mu kazi. Wagiyeyo wumva wishimye utekereza ko abakiriya bari buze ibintu bikongera kugenda neza. Utangazwa no kubona ushobora kumara amasaha ngahe bitari kugenda nk'uko byagendaga, umunsi urashira, icyumweru kirashize utari kubona ko biri gusubira ku murongo. Ugatangira kwibaza uti se koko nkora iki? Icyo nshaka kuzirikana ni iki ngiki: uburyo business yawe ari nziza cyangwa se uburyo uzi gukoramo business yawe ntago buri gihe byerekanwa n'ubwinshi bw'amafaranga uri kwinjiza. Oya, reka mbigusobanurire gatoya. Akenshi iyo turi abagabo babaherwe ku isi umaze igihe kinini cyane mu bintu byo gukorera amafaranga no kuyamanaginga, yasobanuye ko ubuzima ndetse na business biteye bitya. Itegereze ino shusho. Bishobora kuzamuka ariko bigomba buri gihe kugira aho bisubira inyuma kugira ngo wongere uzamukane umuvuduko uhambaye kuruta uwo wari uriho. Akenshi iyo rero uri ahazamuka utekereza ko utazigera ugera ahamanuka, ariko burya ni ngombwa kugera ahamanuka ukongera ukitekerezaho, warangiza ukongera ukazamukana imbaraga. Aha tugeze rero ni ahamanuka, igukuri buhakoresha. Ushobora kuba utarumva iki kintu neza. Kugira ngo ucyumve gerageza gusubiza amaso inyuma. Imyaka 2 ishize, imyaka 3 ishize, mbese igihe gishize aribwo n'iki gihe ni ryari ufite ubwenge bwinshi bwo kuraninga business yawe? Ni ryari business yawe yari ikwiriye gukura kurutaho? Ni ryari wabona abakiriya mu buryo bworoshye? Birumvikana ko ari ubu, ariko ntibari kuza. Birumvikana rero ko ikibazo atari dukora iki. Ikintu cya kabiri ukwiriye kuzirikana ni ukureba kure, ukongera ukareba icyerekezo cya company yawe, bimwe bita vision, ukareba uko ibintu bimeze. Uti gute? Akenshi iyo habaye ikintu nk'iki ngiki cyabaye, hari ikintu twibagirwa. Isi irahinduka. Ntutekereze ko isi ya mbere ya coronavirus ari imwe n'iya nyuma ya coronavirus. Oya, birahinduka. None se kuki mvuze ngo utekereze kuri vision ya company yawe niba ibintu byahindutse?
imwe twita opportunity ni ukuvuga amahirwe mashyashya atari ahari iyo iki cyorezo kitazi. Niyo mpamvu mvuga ngo ongera utekereze mu myaka 5 business yawe urashaka ko izaba imeze gute uhereye uyu munsi. Ni ibihe bintu ushobora guhindura bigatuma uzahagera ufite business nziza cyane ku buryo nk'iki kintu kigarutse wakunguka cyane aho guhomba, kuko tubyemeranye ntago abantu bose ibingibi byabahombeje, hari abo byunguye cyane. Kandi ntekereza ko abo byunguye atari abakora udupfukamunwa gusa, oya, hari abari bafite business ziteguye ziri ready guhangana n'iki kintu. Tekereza gutyo rero, kuko iki kintu kibaye biba bivuze ko kitazabaho rimwe, hari ibindi bizaza bisa nacyo. Tekereza kure rero urebe noneho ngo kigarutse wakora iki. Ibyo nibyo biri bugufashe guhangana nacyo muri aka kanya, ugahangana n'ingaruka cyase. Niba umaze rero gutekereza kuri vision ahazaza h'ibintu uri gukora, turagera ku kintu cya gatatu. Ikintu cya gatatu ni ikihe? Noneho ni ukwitegura gufata kampani yawe ukayiyobora muri iki gihe. Ibyo bisaba rero kugabanya amafaranga ukoresha, kugabanya dépense. Bishobora kuba ngombwa ko ugabanya abakozi. Ibyo rwose ntibikubabaze, ni ibintu ugomba gukora niba ari ngombwa. Bishobora kuba ngombwa ko niba wakoreraga ahantu hanini uhagabanya. Ibyo ntibikagutera isoni. Bishobora kuba ngombwa ko ufata ibicuruzwa bimwe na bimwe ukareka kubicuruza. Bishobora kuba ngombwa ko wimura ofisi yawe, wimura aho business yawe ukorera ukayijyana ahandi. Tekereza ikintu cyose gishoboka gishobora kukugabanyiriza amafaranga ugakomeza gukora igihe kinini. Erega burya niba umaze igihe ukora business, nzi neza ko ushobora kwemeranya nanjye ko intego atari ukugira kampani igaragara neza, bya bindi twita ibishashi, kuba ukorera ahantu heza cyane, kuba ufite ibintu bigaragara neza. Oya, intego ni ukugira amafaranga no kwinjiza amafaranga. Ushobora kugabanya ibintu byinshi rero muri business yawe nubwo byasigara bitagaragara neza cyane inyuma, ariko ukaba uzi neza ko imbere uzagira business igihe kinini, nubwo amafaranga atakongera kuza uzaba ukiri gukora neza. Sibyo se? Icy'ingenzi si ukugaragara neza, kugaragara nk'aho ukize. Icy'ingenzi ni ugukira koko ukagira amafaranga koko. Erega ibuka ko no mu Kinyarwanda bavuga ngo nta munyagara w'ifaranga. Niba rero ubona ushobora kuzigama amafaranga niyo yaba igiceri cy'ijana, uramutse ugize ikintu ugabanya kuri business yawe, ibyo bikore. Iki ni igihe cyiza cyo kugira amafaranga ahantu amafaranga hari, bimwe bita reserve. Nyivuga ku byo kugabanya amafaranga rero biratugeza ku kintu cya kane. Ikintu cya kane ni ikihe? Ni ukureba uburyo ukoramo business yawe, bimwe bita business model. Uti gute? Uribuka uko natangiye iki kiganiro nkubwira? Ni ibintu nawe uzi wanabonye, ntago amafaranga ari kuboneka. Abantu benshi ntibafite amafaranga yo gutanga. Buri wese ari kugerageza kubika udufaranga afite ngo arebe ko iminsi yicuma. Ngicyo rero icyo nshaka ko tuganiraho. Business yawe nawe ukwiriye kureba uko isa naho ifasha abantu muri icyo kibazo. Hari business nyinshi zivuka mu bihe nk'ibi kandi ziba zikomeye rwose. Reka nguhe urugero. Abantu benshi nibyo bakunda kugura ibintu bakumva ko ari ibyabo, ariko iki gihe cya corona nikirangira ntago abantu bazareka kugura imyenda, ntago bazareka gukunda kwambara neza. Ubitekereza ute uramutse wari usanzwe ufite iduka rinini ry'imyenda ukabona ko abantu batari kugura, warangiza ukababwira uti mujye mukodesha? Ngiki cyo mvuga. Tekereza ubundi buryo ushobora gukoramo business yawe bugakomeza kunguka ndetse bukanunguka cyane, kandi abakiriya bakabona ko uri kuborohereza mu biciro. Niba umuntu yari kukuguraho ikoti ry'ibihumbi 100 agahita ryambara rimwe agiye mu bukwe, ubundi akaribika, urimo ukodesheje ku 5,000 ukarikodesha abantu benshi, ntako bisa rwose. Byatuma business yawe ikomeza kugenda. Ushobora kuba ufite restaurant ukaba uri kubona ko abantu batari kuboneka. Shaka ubundi buryo ukora, ushake modo nshyashya ya business ushobora gukora, bigakomeza bikagenda, ukagabanya amafaranga kandi n'abakiriya bakishima cyane. Ese wabonye ko mu bihe nk'ibi ngibi abantu bafite technology bakoresha technology mu bintu byabo, nubwo byaba bisa naho bidasaba kuyikoresha, bagera ku bintu byinshi? Ese wabonye ko kompanyi zikomeye nka Amazon, Netflix n'izindi nyinshi kuko zikoresha technology zitigeze zihomba? Nahawe rero gutekereza ukuntu muri business yawe nubwo yaba atari nini ushyiramo technology. Ibihe nk'ibi ngibi bishobora gutuma technology igufasha cyane. Reka nguhe urugero. Ushobora kuba wari usanzwe ukodesha iduka ahantu hanini kuri metero kare nyinshi cyane.
ushobora kurigabanya ukagabanya n'abakozi, ahubwo ukiga gucururiza kuri internet, ukiga guhereza abantu ibintu bikabasanga iwabo. Ngibyo, tekereza kuri business model urimo ukora, tekereza ku kintu ushobora guhindura. Ushobora gusanga utanakeneye noneho kugira iduka, yego ayo mafaranga nk'uko twabivugaga mbere ukayabika, ugashyiramo tekinoloji, byarangiza ibintu bikagenda neza rwose. Tukivuga ibya tekinoloji biratugeza ku kintu cya gatanu: kwamamaza. Kuki mvuze ibya tekinoloji nkahita njya ku kwamamaza? Nuko kera kwamamaza abantu babibonaga nk'ibintu bihenze, kujyana publicité kuri televiziyo, kuri radio, mu kinyamakuru ukumva birahenze, ariko ubu tekinoloji yarabyoroheje. Ndashaka rero kukubwira ngo gerageza, nubwo uri kugerageza kugabanya dépense, ushora amafaranga mu kwamamaza. Kuki ibyo ngibyo ari ingenzi, kandi se kuki gukoresha tekinoloji mu kwamamaza mu bihe nk'ibi ngibi ari ingenzi cyane? Uribuka ko bajya bavuga ko abakurambere bacu babaga mu buvumo batunzwe no guhiga n'inyama. Tekereza gato uramutse usubiye muri icyo gihe cyo kuba mu buvumo, byarangiza mukajya guhiga, mwamara kuva guhiga mukabura ikintu mufata, mukabona ko rwose muri ako gace mutuyemo nta nyama nyinshi zihasigaye, ariko mukazana umuhigo uzabafasha kubaho byibuze iminsi 20. Wakora iki? Wagumaho mu buvumo ukarya izo nyama mu minsi 20 utazi neza uko mu minsi 20 bizaba bimeze? Cyangwa wazifata, wamara kuzifata ukazigira impamba, ukimuka ukagenda uzirya mu nzira, ugerageza gushaka ahari izindi nyama n'ahari undi muhigo? Wakora iki muri ibyo bibiri? Ndumva umuntu w'umunyabwenge atahitamo kuzirya yicaye mu buvumo ngo arebe uko bizagenda. Yahitamo kuzifata akazigira impamba, yarangiza akajya gushaka izindi. Ndumva ari bwo bwenge rwose umuntu yakoresha. Bihuriye rero no kwamamaza. Abantu benshi bumva ko kwamamaza ari ikintu kigoye, ko bagomba kubika amafaranga, nk'ibyo twavugaga kare ngo kureba expense, ibintu bakumva ko no kwamamaza ari expense, ko ari mu bintu bibatwarira amafaranga. Ariko igitangaje burya kwamamaza bifite agaciro. Umugabo w'ikirangirire wari uzi gukora business cyane witwa Henry Ford, niwe wahimbye moteri ya V8. Yigeze kuvuga ko umuntu ureka kwamamaza ngo asavinge, umuntu ureka kwamamaza ngo azigama amafaranga, ameze nk'umuntu ufata isaha yambaye ku kuboko yarangiza akayihagarika ngo kugira ngo asavinge cyangwa azigame igihe. Urumva ko ibyo bintu ari ubugore. Nubwo nakubwiye ngo zigama amafaranga, reba ibintu bikumarira amafaranga ugenda ubireka, ariko kwamamaza si kimwe muri ibyo. Gerageza ushore igihe n'amafaranga mu kwamamaza. Ugira ngo se kwamamaza biracyahenze? Reka da, kwigarurira imitima y'abantu. Uti gute? Nkuko nabikubwiye mu kanya, kera ikinyamakuru cyabaga gihari kigahora cyandika inkuru, cyamara kuzandika kikazitambutsa, byarangiza ukagenda ukajyayo bakakwereka ngo inkuru zacu zigera ku bantu aba n'aba, bakakwigisha, warangiza ukababwira uti munkirire mu publicity. Radio ikavuga bakakubwira ngo iminara yacu igera mu gihugu hanaha, yego bakabikubwira, warangiza ukabishyura amafaranga bakagukorera publicity. Televiziyo reka sinakubwira, ariko wari uzi ikintu gitangaje? Nuko ubu ngubu imbuga nkoranyambaga nka YouTube, Instagram, Facebook, TikTok n'izindi nyinshi, ibyo bintu zibigufashamo mu buryo bworoshye. Zikwereka ukuntu ushobora kwigarurira imitima y'abantu. Wowe ku giti cyawe ntabwo ukeneye ngo radio ibigukorere, ntabwo ukeneye ngo ikinyamakuru kibigukorere. Wowe ku giti cyawe ukigarurira imitima y'abantu, ukagira icyo twita audience yawe ku giti cyawe, warangiza ukayamamazaho. Ngiki kintu ukwiriye gushyiramo ingufu. Urumva tekinoloji itaragakemuye se? Ubu ushobora kuba uri guteki amezi runaka ukubaka business yawe kuri internet nk'uko nyine uyubaka aho ukorera. Ukeneye ko abantu biyumvamo business yawe nk'uko biyumvamo umuntu ku giti cye. Ngiki cyo ukeneye. Niba ukeneye ko ibyo ngibyo mbigufasha, ushobora kunyura ku rubuga rwa www.range.rw nuko ukanyandikira. Nshobora kugufasha rwose. Dushobora kuvugana nkagufasha mu kubaka business yawe kuri internet. Ibyo ni ibintu bikora rwose, gusa bifata igihe. Ndi kukubwira ngo tekereza uko wabikora
mu mwaka umwe uri imbere, mu myaka 2, kuko uzabikenera. Naho guhora wishyura abantu bagufasha, ibyo ntago nakubwira ko ari strategy nziza y'igihe kirekire. Ukeneye kugira audience yawe yumva business yawe. Ushobora kuba wumvise mvuze ko bifata igihe kirekire ukagira ngo ni kirekire cyane. Oya, ntago ari kirekire cyane. Gusa nanone ibuka urugero naguhaye. Igihe umuntu adafite inyama zo kurya, afite inyama yarya iminsi 20, icy'ingenzi si uko yicara ngo ategereze uko bizagenda. Icy'ingenzi si uko atekereza ngo ni gute ndibona inyama nzarya ejo mu gitondo. Oya, icy'ingenzi ni uko akora strategy cyangwa se plan cyangwa se umugambi w'uko iyo minsi 20 zashira yamaze kubona icyo ashyira mu nda. Uwe rero wifata business yawe nkaho ugomba kuyishyira mu cyo twakwita mu cyongereza survival mode. Gutekereza ko izafunga ejo mu gitondo. Nutekereza ko izafunga ejo mu gitondo, ubwije ukuri izafunga rwose. Niyo mpamvu nkubwira ngo tekereza imyaka 5 uhereye aka kanya. Witekereza ngo nkeneye amafaranga ejo mu gitondo. Oya, niba ubona uyakeneye ejo mu gitondo, shaka strategy zatuma uzatangira kuyinjiza ariko ukaba ugikora nyuma yaho. Kuko nushaka kuyinjiza vuba cyane, iyi covid rwose izagusiga mu kangaratete utazigera na rimwe wongera no gukora na rimwe ngo ubyutse umutwe muri business yawe. Ibyo rero biratugeza ku kintu cya 6. Wigeze wumva ko ibintu byose ndi kuvuga ngo komeza utekereze mu myaka 10, komeza utekereze mu myaka 5 biri bugutume wambukirana iki cyorezo? Nta muntu umenya ibiri ahazaza. Niyo mpamvu ibi bintu bisaba kugira ukwizera, bisaba gukomeza kugira mu mutwe navuga ngo hafite imbaraga, hari strong, ugakomeza gutekereza ko rwose ibintu bizagenda neza. Niyo mpamvu rero ikintu cya 6 nkubwira ngo komeza gushaka ibitekerezo bigukomeza, bigaguha icyizere. Urabikura hese? Kugira ngo nkubwire aho wabikura, reka nkubwire agakuru gatoya. Mu mwaka w'1929 mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika habaye ihungabana ry'ubukungu rihambaye mu mateka yose, baje kwita Great Depression. Ntekereza ko ubu noneho wabyiyumvisha ukurikije ibyo tumazemo igihe, uko tumaze iminsi mu nzu, ukareba ibibazo biri mu mafaranga. Byajyaga gusa n'ibi ngibi rwose. Nuko abantu bose barahangayika, barababara. Umugabo witwa Napoleon Hill yakomeje kwitegereza ukuntu abantu bari bahangayikishijwe n'ubukungu, ukuntu ubukene bwari bumeze, ariko anakomeza kwitegereza uko abakire bitwaye muri icyo gihe cya Great Depression, harimo ndetse n'umugabo wari inshuti ye w'umukire cyane witwaga Andrew Carnegie. Nuko areba ukuntu bitwaye, abona amabanga ashobora kubwira abantu, ashobora kubafasha, akabamotiva, akabahereza ingufu zo gukomeza guhangana n'icyo gihe. Yandika igitabo cyitwa Think and Grow Rich. Icyo gitabo cyaje kuba igitabo gifasha abantu benshi cyane kugeza muri iki gihe, ku bantu bashaka amafaranga, ku bantu bari muri business. Ntekereza ko ugisomye gishobora kugufasha. Nagisomye mu gihe gishize cyaguma mu rugo, nsanga harimo ibintu byinshi. Ukeneye ibitabo nk'ibyo rero, ibitabo birimo inama zishobora kugufasha. Ukeneye kureba video nk'izi ngizi uri kureba, video zishobora kugufasha kumva ko udakwiriye gucika intege. Ukeneye kureba ibintu bishobora gutuma ukomeza kugira ukwizera ko ugomba gukomeza business yawe. Yego, ujye uza hano rero urebe izindi video nzajya nkora ngibyo ibintu tuvugaho hano. Inyivuga ibyo gushaka ibintu bigutera imbaraga no kugira ukwizera, reka nkubwire ikintu cya nyuma aricyo cya 7. Burya mu bihe nk'ibi ngibi si igihe cyo gutekereza ko business ari ihangana ngo wumve ko uhanganye na ba bantu bose. Oya, iki ni igihe cyo gufatana urunana nk'abantu bakora business. Niyo mpamvu niba uzi umuntu w'inshuti